Ahantu wigeze utangira igituba mu buryo butunguranye ni ahantu hari hameze hati? Mu buryo butunguranye ni muri douche. Ni muri douche. Byari byagenze gute ubwo? Okay, icyo gihe nagiye gusura umuhungu, ntabwo twakundanaga, nta n'ikintu twari habe na gito, ariko nari najyanye n'undi mukobwa w'umushuti wanjye. Umuhungu yari umushuti wacu nawe. Noneho umukobwa aragenda aroga, arangije araza ajya mu cyumba arisiga, ndagenda ndoga. Ngitangira koga numva umuhungu arakomanze ngo: "Ukingura gato nkwereke." Yewe, ndamwaye si iki, nambara isume, ndakingura. Mbajije gukingura, arangije nyine yaje yinjiye nyine yambaye isume, aba yikuyeho. Nyine mpita mbona ukuntu yabaye. Arangije, cyakoze turi yo muri douche iraryoha, abanyarwanda. Ariko tubwire, ubwo ituru yo muri douche ikorwa mu buhe buryo? Ubunama cyangwa se ugahagarara ukamufata, we akanyine agafata akaguru kawe, undi agashyiramo nyine. Man, ibiryoshye bya danger. Amaturu menshi, umugabo yakurongoye mu buzima bwawe yakurongoye amaturu angahe, Jessica? Umugabo umwe, atandatu. Amaturu atandatu. Ubwo yakurongoye igihe kingana gute muri ayo maturu atandatu? Yarongoyemo igihe kingana gute? Amanywa yose. Mwari mwirirwanye. Mu buzima bwawe wigeze ukumbura imboro maze ugahitamo kwikinisha? Ntabwo nabikora. Kubera iki? Ndetse nyine ngewe nakubwiye yuko ntabwo nabona umuntu undongora ku buryo ngewe nageraho kwikinisha, reka reka. Okay. Uramutse ushatse kwikinisha wabikora gute? Nshatse kwikinisha ntabyo nzi nyine, usibye ko numva bavuga ngo kwikinisha, ntabwo mbizi pe, nkaba ngiye kukubeshya. Okay. Wigeze wonka imboro y'umugabo? Yego. Abantu benshi bakunda kumva konka imboro ariko ntibazi uko bikorwa. Wowe iyo uri konka imboro ubikoramo gute? Ndayinyunguta nkayebana, ubundi byose ndayibikorera. Gute nyine? Tubwire, bikorwa gute? Ubwo nkubwire gute? Ngaha. Uko ubikoramo. Zana nkongere nyine. Uko ubikoramo. Barebe. Uko ubikora, oya, tubwire uko ubikoramo wowe. Okay, ndayitamira, nkayinyunguta, nkayikumba, ewana nkayinyunyuza. Okay. Ariko ibyo bintu nabikoze rimwe, nabikoresheje wanjye nakundaga cyane. Nakundaga cyane. Okay. Hari igihe umugabo kurongora ituru ya mbere bimworohera ariko kongera gushyukwa bikaba ikibazo. Wowe iyo ubonye umugabo gushyukwa byanze, ni ibihe bice umukoraho kugira ngo imboro ye yongere igire umurego maze Ukora mu akurongore? mabya. Si mu mabya bakora se? Mukora mu mabya, mukora ku tubere twe, buri utubere tw'abagabo natwo duhagurutse imboro ya. Ubundi nkanamusoma, nkamujya hejuru, ewana. Ah, nawe ndakeka aba yashyukwe. Imboro ihita ihaguruka. Okay, abantu benshi rero ntabwo bari bazi akamaro kariya amabere y'abagabo, ntabwo bari bazi ko uyakoraho Aya ari amabere yo imboro igahaguruka. n'urundi rwego.